Bigatuma niyahura kandi bitari ngombwa. N'ibirano twakomeje guhishira tubibwire se bishobora kurangira. Ngiye guhora umurambwira ngo yataramaze. Ubugizi bwa nabi ko bwateye hano haruguru, bahiciye umuntu. Mushiki wawe ugukunda ni byiza. Sha, kamubwira. Yego bro, mbwira se. Yewe, mushiki wanjye nsigaranye niwe mfite. Habaye iki se mani bro? Nyine ngera aho nkareba ukuntu mama wawe angenza, mba mfite ikibazo ko azantandukanya nawe. Umva bro, nkubwize ukuri pe. Mama ntabwo byakunda ko twatandukana. Njye nawe ntabwo twatandukana pe. Urukundo nkufitiye tuzarukomeza, niyo nawe nakikubona tuzakomeza turukomeze. Gusa ikintu nzi cyo ni kimwe, ni uko unkunda. Ndagukunda. Byonyine iyo nshyizemo aka gashati wanguriye, mpita mvuga ati mfite Uzi ko mushiki nibwo wanjye mubonye unkunda. mani ukambaye, mani karakubereye ahubwo. Nibyo. Ukora hano karakubereye ibyana noneho. Nibyo. Karakubereye, nta kibazo, umeze Urumva? neza, ariko ntaribi kugira mushiki wawe nibyo byiza kwerekana Ni urukundo. byiza, ni nacyo kintu gitumye mbaye hariya mu rugo. Cyane rwose, nanjye Nubwo mbona nzabigufashamo. Nubwo mbona mama wawe atankunda, ariko nibura ntekereza ukuntu urukundo nkunda. Umva bro. Niyo ndebye ukuntu mama wawe anyanga ngo ni uko tudahuje mama, ariko unkunda nk'aho duhuje papa na mama kandi duhuje papa gusa. Cyane. Ariko mama. Uzi ko no kuba mbaye hariya mu rugo kwa mari ni ukubera wowe? Tekereza kuba banaguha n'amafaranga, ukemera ukangura agashati nk'aka ukakanzanira. Cyane. Niyo mpamvu nanjye sinakwibagirwa. Cyane. Umva nanjye nkubwire bro, ndagukunda, ndagukunda, ni wowe musaza wanjye mbona. Nimba hari n'abandi simbizi, ariko imbere yanjye ni wowe mbona gusa, ni wowe musaza wanjye ngira. Mba numva, umva, sinzi ukuntu ubwo mba niyumva. Ujye wumva utuje pe bro, turi kumwe njye nawe, nta kibazo. Muka data yaba kwanga nubwo ari mama, ariko hari igihe bizagera. Ikibazo ni uko aba ashaka ngo usige. Ntabwo byakunda, burya wanagiye nagushaka aho wagiye twakongera tugahura. Ukanatekereza kunguha agashati nk'aka. Umva nkubwire bro, ibya mama byihorere, ufite nta kibazo. Nzakurwanira ishyaka kugeza hahandi nzaba nakikubona, ariko nzakurwanira ishyaka. Nibyo koko. Nzarikurwanira. Sawa, merci. Sawa, Ngaho murakoze. dutahe, dutahe, mama wata ntabwo twamukira nkajya kuvoma ibintu byose kandi Oya. yaza akanantuka ngo ntacyo nakoze. Uzi kure gufata umwana nkawe, umuntu akamukoresha mukasoba. Ikibazo muka data ntabwo wamumenya. Ni umuntu usenga, uhora mu masengesho, na papa ntabwo ajya yemera ko ari umuntu mubi. Ntabwo bagerageza no kukujyana mu ishuri. Wapi. Ubu barakwihoreye, akazi ka hano karavunana. Nabivuyemo kera. Se wakora iki? Najya nahirira inka cyangwa n'ingurube, nkanateka, ibintu byose nabikora. Bari bakwiye kurwana bagusubiza mu ishuri, kuko gukorera amafaranga ukaza ukazijya mu mvune nk'izi z'inka, ukayigira ute ukiri umwana? Uzi ko mbayeho nabi n'ubundi? Ubundi mbayeho nabi. Ubu birashaka kivugira, bashaka kuhakuvugira bakagusubiza mu ishuri. Hano akazi ko nanjye nari mfite undi mukozi, Nta naho mwakandangira. Sawa, kagende ngiye kureba ko nabona. Ngaho genda, genda, nzaba numva amateka yawe. Wigende, ariko muzasubire mu ishuri. Ariko n'abagabo b'iki gihe nabo sinzi ukuntu bateye. Ntabwo nzi ukuntu bateye rwose. Ese umwana umushakiye undi ukababa hafi, ukabamenya, kuko uyu wabyaye amenya abe gusa. Yewe bameze bate? N'umuntu yabaye iki? Yewe yapfuye se? Yewe mbanze mbere yo kugira icyo nkubaza mbanze ntabara. Umeze ute? Wabaye iki? Reka ntabaze polisi. Alo? Alo? Ndi mu mihanda ibiri, yego nasanze umuntu bagiriye nabi. Nimutabare ahubwo tumugeze kwa muganga, aracyarimo umwuka. Bimugendekeye gute? Yego. Uwo mugabo bimugendekeye gute? Bagize bati baba we, haguruka nkutware kwa muganga, ibyo nkubaza byose banza nkora ubutabazi, nugarura usobanura. Ubuse ndamufashwa nande? Ubugizi bwa nabi ko bwateye hano haruguru bahiciye umuntu. Ariko buriya ndugayo ngazigendera ngoba ntiyaba yagihera, kangende mbaze mama aho yaba yagiye. Umukunda mibiki? Umukunda telefone ye yananiye mama, ntabwo napfa. Nyine ndakubaza Ndogayo umukunda mibiki? Ndamukunda kuko ni umuvandimwe utavuga. Uramukunda ariko njye simukunda. Nose umuzizi iki? Ndakubwiye ngo niba ushaka Ndogayo mukurikire. Oya ntabwo ibyo bintu ari byo mama. Ushi. Umunsi yagize ikibazo mama bizakubaza. Nzabiki? Bizakubaza. Genda nimukurikire ariko. Njye Ndogayo simukunda. Reka nkomeze ngerageze numve ko telefone ye iri buce. Tugende ujye kumushaka. Ariko ibyo bintu ntabwo ari byo mama. Jya kumushaka. Usigare ubitekereza. Jya urumva umushaka ngo umukurikire. Mama ibyo bintu ntabwo ari byo pe. Ariko mva imbere. N'umushaka mukurikire. Mva imbere. Ushi. Mama ariko ibyo bintu ntabwo ari byo. Genda. Genda. Umunsi yagize ikibazo mama bizakubaza. Nzabiki? Bizakubaza. Genda nimukurikire ariko. Njye Ndogayo simukunda. Reka nkomeze ngerageze numve ko telefone ye iri buce. Tugende ujye kumushaka. Ariko ibyo bintu ntabwo ari byo mama. Jya kumushaka. Usigare ubitekereza. Jya kumushaka. Ntabangize Imana agiye nkorora umurambwira ngo yataramaze. Nagiye. Sinzi n'amakuru. Utekesi. Umeze ute se kuri kugenda wivugisha? Meze nabi kuko nabuze umuvandimwe wanjye, ntabwo nzi aho yagiye. Indese Ndugayo wamubuze? Namubuze, ubu ndumva njyewe ndumva nanataye umutwe rwose ubu ngubu. Kandi ari we nje nanjye ndi gushaka, namushakaga cyane. Se, nanjye sinzi aho yagiye, na mama yabimishe. Ah, uriya mwana yaba yagiye he? Mwana yawe. Mama wawe nta kintu akubwiye, ntabwo abizi? Ndimo kumubaza akabimisha, ubu ngubu nanjye nabuze icyo nkora, na telefone ye yananiye. Basi ngiye mwibariza aho yagiye, ndebe ko ndi bumubone. Uriya mwana none yaba yatorongeye bitewe n'ibintu mama wamukorera, wasanga uriya mwana yigendeye. Mana yanjye, ashobora kuba yagiye pe, agahinda afite. Ikibazo ni uko yagira ntitumenye n'irengero rye, na telefone ye ntayiriho. Telefone ye yananiye guhera mu gitondo kugeza aya masaha yananiye, ubundi kandi nta munsi washaka tutavuganye, none yananiye. Reka dukomeze tugerageze mu hajya hari abantu bene wanyu uzi wenda wakeka se yaba yagiyemo. Se ntabwo naba nzi pe, ntabwo naba nzi. Umwana yaba yagiye hera ubundi ko nta kintu ajyaga amisha, kuki yaba yafashe umwanzuro wo kugenda atambwiye? Ubwo nanjye simbizi, wenda wowe wenda hari ukuntu ari bubigenze we akaza kuguhamagara, ariko kuko njye yananiye. Reka tugerageze dukomeze tumushakishe, tubaze inshuti n'abaturanyi, tubaze bene wanyu, abo ufite nimero ukomeze ubabaze, turebe ko wenda twabona ahantu yaba ari, kuko urumva ni ikibazo. Ni ikibazo. Uriya mwana nabura papa wanyu ntabwo muri bumukire, kandi byose ni mama wawe ubitera. Mana yanjye, basi nuza kubona na nomero ye nanjye uze kugerageza uyime tuvugane. Nanjye kuko ndumva mukumbuye. Ubu niwe nanjye nshaka, ubwo nimubona ndakubwira. Nta kibazo, uze kumbwira. Sawa, komeza wihangane, ukomeze. Niyo namenya igituma amubwira nabi kuriya, nazicara nkamuganiriza, wenda hari igihe yazagera aho ngaho akamukunda, byatuma niyahura kandi bitari ngombwa. Umama ko kamwangira iki? Umusaza wanjye baramutoteza bikambabaza, ngerageza kuganiriza mama ngo ndebe ko yamukunda, namukunda ahubwo akanshira mu maso. Ese uko nzakora iki? Reka tubitegereze kuko biriya bintu ntabwo byoroshye. Kesi, Kesi, Kesi! Karame mama. Ako se ko ndeba wigunze, wabaye iki? Nabuze musaza wanjye reka. Wamubuze, njye byagutesheje umutwe se, byaguhangayikishije? Byanesheje umutwe, ndumva mpangayitse, ndumva nameze nabi. Ariko rwose aba ubwo ibyo byagutesheje umutwe bituma utoza ibyombo, bituma nta kintu ukora, ngo uhangayikishije musaza wawe, ni igikize? Ako se mama, udahangayikira musaza wawe, amaraso yawe muvukana wabura gute kuyahangayikira? Umva nkubwire, aramaze niba yagiye, haguruka ujye koza ibyombo, ahubwo nyibivuga, haguruka. Mama, ntabwo nabyemera. Jya koza ibyombo. Ntabwo nabyemera. Jya koza ibyombo, jya koza ibyombo. Ntushaka kunyica. Gera waza biriya byombo, ngo yagiye, yamaze, ntagenda. Nushaka kunyica, ariko urambwira Jya koza ibyombo. Urambwira musaza wanjye Jya koza yagiye. ibyombo, ariko nkubwire. Kuba yanagiye bishobora kuba ari wowe watumye agenda, ari wowe ubyihishe. Jya koza ibyombo, ibindi ibyo ngibyo ntabwo bikureba, niba yagiye yamaze, jya koza ibyombo. Ariko mama, ibyo bintu uba ukora, ibintu ukorera musaza wanjye, mama, hari igihe uzabyifuza. Umva nkubwire, ntacyo nzicuza kuri Ndogoye kuba yagiye, aramaze, aramaze wagiye. Nitumubura. Kuba mpangayitse ni ukubera we. Nitumubura amaraso yazagukurikirana, ni ukuri Jya koza mama, ibyombo. kandi Nigenda ndabikubwiye. jya koza ibyombo, genda, namaze, nagende, nagende. Yakuze kutajya koza ibyombo. Ntabwo nabyemera. Uriya mushiki we ko ndakunze musaza we cyane, ubu namenya ko ari njye watumye agenda, uriya mwana tuzashobokana? Ati ariko nakundi azangira atese, ati nta kazi ke, biramureba. Uriya mwana ko nta kintu ajyaga amisha, ko dufitanye gahunda ko ndi bumuhe itike, none ubu yagiye he? Nta mwana ashobora kuba bamukorera ikintu kikamubabaza, kikamutungura, akaba ariyo mpamvu yagiye. Nta mwana twamukura hehera? Kandi biriya bintu twakomeje guhishira tubibwire se, bishobora kurangira nabi. Tumva ndi kwicuza impamvu nabibwiye se nk'umubyeyi. Aha mana, murinde tumubone. Ko umugabo amaze iminsi ambaza Ndogayo nkamubeshya. Icyumweru kikaba kirangiye namubona, ubu noneho ndamubeshya ngo iki? Ariko ndaje ndamubeshya yuko amafaranga twagurishije inka umugabo yayibye yarangiza akagenda. Ndaje aba ariko muhimbira mubeshye, kandi umugabo wanjye arabyemera. Ariko uzi ko ari byo, iyo nama niyo. Icyumweru koko kirashize turamubuze neza neza. Mwana yanjye ko bitoroshye, Ndugaye turamubuze neza neza. Se aracyari muzima cyangwa yaba yarapfuye? Ariko reka twizere ko yaba akiri muzima, kuko dusanze yarapfuye byambabaza pe. Bafite ikibazo ko azantandukanya nawe. Mva bro nkubwize ukuri pe, mama ntabwo byakunda ko twatandukana. Njye nawe ntabwo twatandukana pe. Urukundo nkufitiye tuzarukomeza, niyo nawe nakikubona tuzakomeza turukomeze. Gusa ikintu nzi cyo ni kimwe, ni uko nkunda. Ndagukunda. Byonyine nshyizemo aka gashati wanguriye, mpita mvuga ati mfite mushiki wanjye. Uziko mani ukambaye mani karakubereye, ahubwo nibyo karakubereye ibyana noneho nibyo karakubereye, nta kibazo, umeze neza. Ariko ntaribi kugira mushiki wawe nibyo byiza, niwe musaza wanjye ngira. Banumva umva sinzi ukuntu ubwo mba niyumva kurwanira. Sawa merci. Ngaho dutahe mama wata ntabwo twamukira. Kanegereza ibyo ari byo nzaba numva. Urumva ntacyo wabihinduraho? Ntacyo pe, ntacyo nabona nabihinduraho. Ndumva ukinangiye. Inzoga yarambangamira yari mu rugo, nta nubwo mba nishimye niyo muri kumubona mu rugo. Nta kintu nahindura rero kuri ibyo ngibyo. Ubwo rero nyine nawe inzozi komeza uzitegure, kuko Imana buriya nayo ihora ihoze, nayo ibibona ibyo uba umukorera, ubugome bwose umukorera, abaturanyi turabubona. Ariko nibaza uriya mugabo wawe uriya ni wa murozi, ni gute atabona ibintu bibera mu rugo? Abo bantu se ko dukundana? Ufite ikintu wamuhaye uriya mugabo, kuko abaye ari undi. Dore nk'ubushize wari ugiye kuroga Ndugayo, ninjye wamutabaye, n'umugabo ashinzwe ushyira amakenga ko utamuroze. Kandi uko niko kuri, urabizi ko ngiye nkubwiza ukuri, turi inshuti ariko nkubwiza ukuri, uko niko kuri. Niba wanze guhinduka nta kintu nahindura ku byabaye, nzafata umwanzuro nanjye sinzabizamo, nzabwiza umugabo wawe ukuri. Nimba wowe unaniwe guhinduka nzamubwira ukuri. Ntacyo.